usibye nabyo si tunabimwifurije ahubwo nawe ubwawe ushobora kubyuka hariya ukajya hariya ugakora bisi ukagerageza ugasanga ya hoteli yawe ntuyisubiremo nturi buyisubiremo buri wese aba umukandida nturi buyisubiremo niba washyizemo amasikariye gusa uzageraho ute amaguru uri mu igare ntuzagera muri ya hoteli yawe ntuzabasha gukontorora hoteli yawe neza nk'uko ubishaka ngo ugere ahantu hose nk'uko wahageraga amaguru yawe bikorohe so mbere kujya gukora nyine ikintu utekereza nuko anafite disability sibyo. Hello my people, mumeze mute? Twe tumeze neza, nizere ko namwe mumeze neza. Nakagaruka rero turi kuri Shyaka BTV show. Nkuko mubibona rero mfite hano abantu beza niba ari couple niba bimeze ute, ariko Ubushize Aliance we mwaramubonye. Uyu munsi rero atuzaniye umusore mwiza w'Ubumuga. Ntangire mutwibwira rero. Biherese n'abagore nibo babanza ariko. Nta kibazo. Ladies first. Okay, nta kibazo noneho reka duhere kuri Marcel Imana bamenyere kuri Magic History. Kuri Magic History. Okay, welcome. Aliance Kubashaka. Yego. Bahaye ikaze rero kuri Shyaka BTV show. Uyu munsi rero ndikumva nshaka kubaganiriza cyangwa se mumfashe tuganire nkuko dusanzwe tubizi kuri Shyaka BTV show dukora ubuvugizi ku bantu bafite ubumuga butandukanye, ntabwo dutoranya ngo oya, ni ubumuga butandukanye. Rero abadukurikiye bashobora kwibaza ngo ese n'uriya mutipe nawe afite ubumuga? Oya, we nta bumuga afite, ahubwo ahura n'abafite ubumuga umunsi ku munsi, akorana nabo, ahura nabo, niyo mpamvu nawe twamugize umutumirwa. Ubu rero nkuko babisanzwe babyumva babizi, dushaka ko tuganira ku bintu bituma abafite ubumuga batagera kuri serivisi runaka. Urugero nko kwa muganga bariho twirefera, ku mahoteli, ku bindi bikorwa runaka twirefereho. Mwebwe ukurikije uko ubibona, ukurikije uko babona, ese Aliance we akurikije uko ababona, muratubwira mubibona gute? Ese ni iki cyo guhindura? Murakoze cyane, nanjye turabashimiye ko mwatumiye hano kuri Shyaka BTV show. Yes. Kandi pe nabashimiye ubwo mwamaga ubutumire, numvise mufite intego nziza, mufite gahunda yo gufasha mu bijyanye no korohereza abantu bafite ubumuga. Yes. Bari tubajije nko kwa muganga, ku mahoteli, ese byorohera abafite ubumuga kuba bakwagisesinga kuri ibyo bikorwa? Ngira ngo nicyo kibazo. Yego. Igisubizo navuga ko bitaraba neza, ntabwo ari neza. Nubwo wenda leta hari aho yabishyizeho imbaraga ikavuga ati ku nyubako zimwe na zimwe, inyubako ndende hariho amayesikariye menshi n'iki, bajye basiga n'inzira y'abafite ubumuga. Ubwo rero ibyo numva ari ibintu byiza leta yakoze, ariko ntabwo biragera ku rwego rushimishije. Uracyabona hari abantu bubaka inyubako ntibibuke yuko hari abantu bafite ubumuga bazakenera kuzagisesingaho. Mu mahoteli ndabibona, nk'amahoteli aba adafite wenda nk'amanu z'amayesanseri yose siko aba yafite, ukabona cyangwa esanseri ishobora no gupfa batarasigaje wenda ya nzira y'umunyamaguru. Ari buze wa wundi ufite ubumuga, ari buze si icyo gihe gukoresha ya nzira zisanzwe, ya mayesikariye. Reba ukuntu watondagira amayesikariye arenga 100 kugira ngo ugere gufasha abaserivisi. No kwa muganga nuko hari aho bigiye bigorana, hariya ku rukarabiro nta hantu h'abantu bafite ubumuga bubona barasize, biba bisaba ngo wenda babaye bamuterura cyangwa bagira ubone bigoranye mbere. Ubona bigoranye. So rero nkaba numva ari kizi iki kiganiro mwahisemo kutubwira, abantu bakwiye gushyiramo imbaraga. Ese dukwiye no kubivugaho, wenda nayo mvuze ngewe agace gatoya na Aliance nawe ashobora nayo kugira cyatubwira. Ariya
nko kwakisesinga nko kuri banke kuri gishe ese hari abakatira amatike ubasha kuhagera kuko ubu nka Aliance ufite ubumuga bw'ubugufi bukabije ese kugera kuri gishe kwa muganga birakorohera ese nta bandi bubona bitorohera hawo ubona bimeze gute murakoze njyewe ngiye kuvuga kuri gishe muri banke by'ukuri usanga hari ahantu ari harehare cyane bisaba yuko umukozi mwaba muri kuvugana nawe bisaba guhaguruka kugira ngo akubone cyangwa se akanakuvugisha atakureba mu by'ukuri nawe ubwawe ntabwo uba uzi umuntu uri kuguha serivisi tuzi ntabwo uba umubona kwa muganga ho rwose njyewe bisaba kwinjiriramo imbere ese abantu bose winjiriyemo imbere bakwakira neza nyine cyangwa biterwa na ya personalite y'umuntu uko yaramutse hari ukwakira neza hari n'ukwakira nabi ibyo ni ibintu biri izi byumvikana njyewe mu by'ukuri bitewe n'ibitaro ahantu hose n'ivuriro njyewe nahawe serivisi neza wahawe serivisi neza ariko ubu turi hano kugira ngo tuvugire bandi niyo mpamvu nyine si bivuze yuko niba njyewe narahawe serivisi neza mugenzi wawe yayihawe nk'uko abyifuza twese kuko tuba dufite nyine ubumuga butandukanye disability itandukanye ni nk'uko nyine dukenera n'ibintu bitandukanye njyewe rero mu busanzwe ubwo urumva ko kwinjira kwa muganga hamwe bakorera ntabwo ubundi biba byemewe urumva ariko kuko nshaka gutanga kwa muganga kandi nkaba nshaka ko nivuza nkabona imiti nkakira bituma winjira ukajyayo ariko ntitwibagirwe ko hari n'abadashabutse nk'uko Aliance ashabutse ngahita aza yinjire ngahita aza akora iki hari undi ushobora kugumaho kugeza na nimugoroba bakarindira yuko muzaza kugira kumuha serivisi ariko mu by'ukuri njyewe ahantu hose ndinjira nsanzwe uri muganga urimo wabikunda utabikunda nakugezeho uranyakira icy'ingenzi ni uko wowe waharaniye uburenganzira bwawe ariko ntabwo byari bikwiye kubera ko hari benshi bashobora kuba batameze twasabaga hari abantu batarishaka nk'uko ndi twasabaga leta ibigo bya leta ibiri private kuba igihe bagiye kubaka bajya batekereza n'abafite disability cyane cyane wenda kuba ngenda abafite ubumuga bw'ubugufi bukabije hari ahantu usanga mu by'ukuri reba nko kwigisha nyine ni harihari ntabwo nshobora kwakira ahantu bakatira amatike ajya mu ntara bashobora gusigara igishe y'umuntu batekereza ko ufite ubumuga bw'ubugufi bukabije mu gihe yaje bakamwakiriraho akaba ari ibintu by'otomatike bakaba babizi ko banki igishe zose bagomba kuba hari aho uwo muntu kuko n'uri mu kagare rega nawe ntikaba ari karekare urumva n'uri mu kagare ntabwo ari buhaguruke wenda batubabarire kuba turi gukoresha abafite ubumuga bw'ubugufi bukabije wenda turi kwirefera aho ngaho ariko batekereze na wa muntu ugendera mu kagare afite ubumuga bw'ingingo ntabwo hantu ari buhagere perezida tubyumve ahubwo twohabaza nka Marcel nkawe nta bumuga ufite ntago nyine ukorana n'abantu kandi bafite ubumuga ese wowe ubakira gute muri serivisi zawe utanga ubakira ute uba wumva uri fani mu buhe buryo ese wowe waba nawe ubaheza by the way I'm sorry to say this ntabwo ndi kugushyirishamo ahubwo wowe nyine ubwire na sosiyete uyibwire icyo igomba guhindura ese wowe nimba hari n'icyo wize nawe ukigisha abandi urakoze cyane ikibazo mbajije ni cyiza pe ariko ikintu mbwira n'abantu bagifite imyumvire rwose ishaje yewe abadisability igihe turakorana kenshi umunsi ku munsi ariko nimba hari abantu nabonye bari strong nimba hari abantu nabonye ahubwo b'igikundiro buje igikundiro nibo kubera ko
wagize amahirwe yo guhura n'umudisability akirekura akakwereka icyo ashoboye akakwereka ubwenge afite. My God, ahubwo nanjye nasanze nari nasigaye inyuma. Nasanze ahubwo nanjye wenda hari ibintu ntumvaga neza, nkumva yuko ibintu nshobora gushobora watabishobora. Nk'ubu Shyaka wowe urabizi, hano tujya tunajyana nawe, tujya duhura n'abantu benshi batandukanye, tujya tujya muri projet nyinshi zitandukanye barimo bakora, barimo bigisha abantu, barimo bakina amafilime, barimo bakina amakinamico, bararenze. Hari naho nigeze kujya mu kizami barantsinda. Baragutsinda baragutsinda. Mwakoze ikizami baratsinda, wowe uratsinda. Twakoze ikizami uzaho nagize 29. Hari uwo nari nzi wagize 32. Ubwo se urumva se murushiki? Urumva yaranagutsinze. Yarantsitse. So bivuge ngo rero guhita bihindura imyumvire y'abandi bantu. Njye ni abantu nagiriyeho umugisha, ni abantu nkunda, n'inzanabyara n'umwana ufite ubumuga. Ntabwo nzabyita ikibazo nk'uko nabonaga abandi bantu. Nabona nkabyara nk'umwana ufite ubumuga niti ewana rwose pe ubwisho cyarakemutse. Ngewe mbese mu yandi magambo umutwe wanjye byarakemutse, naricaye ndiga kandi ndafata. None se Marcel, wenda na Aliance ndamugarukaho, nkawe wabwira icyo ababyeyi babyara abana bafite ubumuga kandi bo nta bumuga bafite, akabyara umwana ufite ubumuga agahita yumva ngo ni ibyo bamuroze mu miryango, abagabo bagata abagore, irahari. Umugabo wowe niwe wamubyaye urabizi neza, ariko ukavuga ngo madamu urwo rwana si urwanjye, agakoresha izo mvugo, wabaha ubuhe butumwa, wabagiriye inama? Akoze cyane. Ikintu ngiye nababwira ni uko ibyo bintu babireka bakabikira, bakumva yuko ubundi Imana niyirema. Imana niyirema umuntu wese. Urabyuka hari igihe Yesu bamubajije ngo se nguriya muntu ufite ubumuga niwe wakoze icyaha cyangwa n'ababyeyi bagikoze? Avango ari we nta cyaha yakoze, niko Yesu yababwiye. Ari we nta cyaha yakoze, ari n'ababyeyi be nta cyaha bakoze. Ahubwo byabayeho kugira ngo ubuntu bw'Imana, imirimo y'Imana igaragarize muri urumva rero ibi byose tuba tubona ni imirimo y'Imana. Wenda warumvajije ikibazo wagira inama ababyeyi. Rero ntarabagira inama, nari nkubwiye nti abantu bafite ubumuga ngiye tubana. Nk'ubu Aliance uramubona, Aliance ni umwe mu bantu bambereye umugisha. So beautiful guy. Ni umwe mu bantu bambereye umugisha Aliance rwose pe, kuva nakumenya ndagushimira kuko mbere yuko nkumenya hari umushuti wawe wari warabanze kugira gute kukunyereka ku mafoto, ariko nanjye uziko nabonye Aliance ku mafoto numva mugiriye ubwuzu kubera ko ari kunyera imaze kumenyera abantu bafite ubumuga. Numva mugiriye ubwuzu, numva nifuje kuzamumenya, numva kuzize. Ariko ndababwiza ukuri bano mumurikiye kuva namenye Aliance. Ngewe wayo n'ibintu ankorera abantu bazima. I'm sorry to say that. Abantu bafite oya njye nshatse kuvuga ni bya myumvire tuba dusanga ntibibe yahandukamo neza n'ibirashiramo. Ariko nari mvuze abantu badafite ubumuga batarankorera nkamubwira ati capu umunsi dufite akazi aha turahurira aha akahananga nkamubwira ati ndebera iki n'iki ikibazo iki n'iki, bagira n'urukundo agatabara akafata ndagufasha n'iki. Ntabwo bagira ubugugu, ntibagira ubusambo, upfa kubamweretse umutima w'uko umukunda n'iki. Ubwo rero abo babyeyi bafite abo bana bamenye ko ubwo bafite zahabu. Ariye niwe ukunda kubivuga. Ego nanone tugarutse ku babyeyi b'abapapa batera inda bamara kubyara bakihakana. Mu by'ukuri wowe wavuze ku bijyanye na Bibiliya, tugendeye muri biyoloji umugabo niwe utanga igitsina cy'umwana, ni nawe ubyara. Ariko mu by'ukuri ugasanga bati uramwana nyine n'uwa nyina, ntabwo wababyara umuntu ufite ubumuga. Nta nubwo icyo gihe bakimwita umuntu, aba yumva ari ikintu icyo amazina atari meza. Ariko nanone se kubijyanye nabo wari utarasoza ngaho soza urumva. Noneho ugasanga niba namubyaye nk'uko twari turi kuvuga kuri accessibility z'inzira, ushobora kumubyara
nta accessibility mu rugo rwawe wari ufite y'abantu bafite ubumuga urumva ugasanga niba unamubyaye kuko utamwishimiye ugasanga komeza ushyiraho inzitizi zituma atasesinga ahantu mu rugo iwabo ntiyajya muri salo kubera ko hari esikariye runaka muri salo twarabanza kunyura ku masikariye ntiyajya mu gikari kuko arasaba kuza kwambuka rigori n'ibintu byinshi ariko mu by'ukuri iyo umaze gusobanukirwa agaciro k'umuntu ufite disability nibwo wamufata ni hahandi nyine inzu yawe cyangwa aho utuye hatari accessibility ku bantu bafite disability uragerageza ugakuraho izo mbogamizi urumva waba ubona bitanashoboka ku bushobozi bwawe ufite ugasaba nyine nk'uko leta yabyoroheje ukabufasha leta ikabigufasha ko ukaba wabasha nyine kubona accessibility nta wabupima nta muntu wabupima urumva rero turi hano ngo duhindure sosiyete turi hano ngo dukore ubuvugizi n'abantu batubona ntibumve ko twagaye ibyagezweho ariko turi kwiga hari byinshi bigikenewe nyine turacyari mu nzira y'iterambere ariko tugenda tunakuraho bimwe na bimwe nanone dushimira ababikoze bakinabikora neza kugira ngo ba bantu bafite disability bagende babagana nabo babone serivisi nk'abandi nabo turabashimiye ni kuri Imana turabakomereze rwose ni ukuri ije ibakubira ahantu mwakuye pe hari aho ugera ukabona babikoze neza nko muri bisi bashyizemo intebe ebyiri muri bisi ariko nabwo ntabwo biragenda neza ariko barimo barabitegura nabo turabashimira iyo ujya watekereje ikintu n'ikindi birakunda bisi zijyamo ikindi no kuri urabona turi kugenda duhura n'ibyorezo bitandukanye bidusaba kujya ku rukarabiro tugakaraba amagare amwe n'amwe afite urukarabiro rutari accessible kuri buri umwe wese bihangane badufashe bashyireho urukarabiro rukwirwaho abantu bose ugasanga hari nk'uri gukaraba amazi nyine amumeneka mu mutwe no mu maso kubera ko ntabwo hagera ntabwo babatekerejeho ba bantu bafite ubumuga kandi butandukanye nanone ikindi nyine hari ahantu usanga bafite ubwiherero mu by'ukuri ushobora kuba ufite ubwiherero bugezweho ariko nyine waba ufite ubumuga bw'ubugufi bukabije ugasanga n'ubundi buracyari hejuru ntiyabugeraho nanone aho akarabira ugasanga nyine haramugoye ugasanga biragoranye ariko nanone ubwiherero bw'abantu bafite ubumuga bw'ubugufi bukabije burahari abantu ahubwo ntibagere ku isoko babugure babuteganye aho ngako kantu ni ukuri shakisha ahantu hose bafite ibyo bikoresho mubigure ukiri aho rero ku bwiherero hari n'ahandi hantu usanga ubwiherero nyine baranditseho nyine ko ari ubw'abantu bafite ubumuga muri rusange ariko wazabigenzura neza ugasanga ni sitoke bapanzemo nk'ibintu yabaye sitoke mwarabibonye sinahamwe ntabwo turi buhavuge ariko abo bantu ntabwo turi buhavuge ariko mu by'ukuri ugasanga niba ari ubwiherero waza mbona agenda gushaka kuba biterwa yenda nuko batakunda kwakira abantu bafite disability cyane urumva genda batajya babona abantu bafite disability cyane babagana urumva ugasanga mu by'ukuri ubwo bwiherero burimo amarakete ntibukoze isuku burasa nabi nyine pe hariho ko ari ubwiherero bw'abafite ubumuga hariho akafishe nyine kabigaragaza ubwiherero bw'abagabo ubwiherero bw'abagore ubw'abadisability ariko mu by'ukuri budakoreshwa nyine hari ababufite bukoreshwa turabashimira pe duhora dushimira n'isuku pe turabashimira rwose ni byiza ariko n'abo ngabo babufite
babufungura ari uko wenda nk'ubuyobozi buri buze kubasura, babufungura ari uko hari igikorwa runaka kiri internationali wenda ariko tubyita kiri buhabere, ugasanga habayeho isuku, amasuku adasanzwe yo kuvuga ngo bwa bwiherero bubigire gutya, hari ubuyobozi buri budusure akabikora kubera iyo pressure. Twabasabaga ni ukuri turi kubasaba muborohereza abafite ubumuga nabo baccessinge mu bikorwa byanyu, babagirireho umugisha, namwe mubagirireho umugisha. Ni ukuri turabinginze noneho basi icyo kintu cy'isuku cyo tukiteho. Ubwo iyo nimvuga ku isuku nyine ubwo ndacyari kuhaho kubwiherero kuko ni ibintu byumvikana. Ariko rero twakomeje nkawe Marcel, uramutse uhuye n'umuntu ufite ubumuga, mumbabarire kuvuga gutya, hari abantu bagifite imyumvire itari myiza, mbere y'uko amwegera abanza kubona ko afite ubumuga gusa, akumva nyine ntiyanamwegera ntiyanagira gute. Eske nkawe Marcel, uramutse uhuye n'umuntu ufite ubumuga, hari serivisi atabasha kugeraho, wamufasha gute? Wamufasha iki? Ese mbere na mbere utekereza gute? Nkuko nabikubwiye, yewe ntabwo ngifite iyo myumvire ishaje cyangwa iyo myumvire rwose. Ngewe iyo mbonye umuntu ufite ubumuga, ikintu cya mbere mbonamo n'urukundo. Nabikubwiye kandi nawe urabizi henshi twagiye duhurira. Ni ukuvuga ngo nkimubona yewe mba nzi ko hari ibyo ashobora, noneho ahubwo biranankurura, yewe mba nshaka kumuvugisha, numve hari n'icyo nuko gusa nawe mwihagararaho mwembwe iry'uruhu. Kwihagararaho ni nk'umuntu uwo ari we wese, ariko mbashaka ngewe baguhambukire tuganire, nimba ari icyo mufasha mufashe, nimba ari urukundo ndumwereke, nimba ari iki byo ngibyo genda uko mbabyumva. Urakoze cyane. Ni ukuvuga ngo mbere na mbere ushaka ngo mubanze muganire ko mbanze ko ashoboye byinshi, wumve imbamutima ze akwisanzure. Utandukanye rero ubwo na wa muntu mbere na mbere kugira ngo ntabwo abona wa muntu ngo amwumve ko afite ubumuga, nyine abanza kubona ubumuga mbere y'ibyo ashoboye. Urumva ko wowe hari icyo wabashije gusobanukirwa, twifuza ko na buri umwe uwo ari we wese agisobanukirwa. Banza umubaze mbere, ushaka iki, ukeneye iyihe serivisi. Ntumubone direct ngo utangire gufata ijana ngo muhereze, ntabwo aje gusaba, hari serivisi runaka ajemo. Ariko mbere na mbere wowe uramubonye uhise utekereza ko aje kugusaba. Uyashobora no kuba ari ukurusha ubushobozi. Voilà, ni ibintu bihari. Kuko hari umuntu ngewe nzi yaragiye muri shop nzi ikomeye hano mu gihugu, izwi n'abantu benshi. We akigenda nyine, we akinjira ntabwo bigeze bumva ko aje guhaha nk'abandi, ngo atore ngo ibyo ashaka ajye kubarisha nk'abandi. Ahubwo wa muntu we yihutiye kujya gufata ijana aramuhereza, kandi waje guhaha. Urumva icyo gihe nuko yari umuntu mukuru uzi ubwenge wisobanukiwe. Yaramubwiye ati ibyo jana rimwe, ariko ntuzongere. Impamvu nkubwiye ngo rime nuko ntawamvisha na murime, ariko nge nje guhaha ntabwo nje gusaba. Tegereza guhereza ibyo nshaka, tugomba gukoresha ubwenge. Tegereza nkubwire icyo nshaka, ahita nimba nje no kugusaba iri jana umpaye rirapfashe iki. Ariko unje kugusaba wenda abantu badafite ubumuga bo ntibasaba. Ntabwo wakegera Aliance ukavuga ati mwana wandemeye. Ntabwo turi kwamamaza. Ajya ndemera. Ndakubwiye ngo ngira ibibazo nuko nanze kubicamo, ariko mu buzima urabizi nta muntu wigira. Ibibazo byinshi ukaba wabura ibyo bitanu mu gihe ukeneye byihutirwa. Mbese sibyo nakubwiye, ntabwo nta kintu namuguriraho agifite. Bivuge ngo rero ntabwo tuvuze ngo abantu bakomeze umuco wo gusaba, ni urugero twatangaga. Ariko bivuge ngo ntabwo gusaba ari byiza, ariko mbere na mbere ukibona ufite ubumuga ubwo ari bwo bwose, muri serivisi wowe utanga
banza ubaze akeneye iki, ese hari aho ndi bugufashe. Birashoboka ko muri serivisi utanga ari ukumanurira abantu ibintu batageraho, ko n'udafite ubumuga hari aho atagera, yego bisaba urwego. yego Rero ibyo bintu wabugize urumva icyo gihe dukeneye umuntu udufasha kugira ngo twakisesinge ku kintu runaka, babyumve, babanze bakubaze icyo ukeneye. Tugende rero tujye mu mavuriro mwaka Aliance agiye kutubwira kwaka serivisi ku bandi bantu, arumva hahinduka iki? Urumva twatera ba bantu bo kwa muganga tubabwira iki, bakosora iki ukurikije abandi. murakoze. Ni ukuri hari kwa muganga hari aho usanga nyine accessibility zaba zimeze neza, ari naho dushimira nyine ibintu byagezweho mu bitaro bitandukanye, hatangizwa serivisi z'ubuzima hatandukanye. Ni ukuri turabashimira, ariko mu by'ukuri bitavuze ko hari ikindi kintu kibura. Ni ukuri mu bitaro byinshi bitandukanye, kwa muganga henshi hatandukanye, turabashimira. Bagiye bashyiraho inzira z'abadisability, ibyo byo turabishima, turabishimiye. Aho batangira serivisi kwa muganga ukinjira bahindure rero aho bitarakumva. Icya mbere bagomba guhindura ni iki? Justin, inteko bafite ubumuga bw'ubugufi, ibitanda byo kwa muganga ni birebire, biri hejuru. Ibitanda byo kwa muganga ntabwo ufite ubumuga bw'ubugufi bukabije abasha kubigeraho. Kandi nanone ikindi ushobora kuvuga ngo nimba utakigeraho hakaba hari abantu b'abagabo bari aho baguterura bakagushiraho. Ntabwo nabwo ari yego, nta nubwo mbikoza rwose. Ntabwo aba agihambutse ngo yivuze nyine bisanzwe, ntabwo aba akisanzuye ngo avuge, kuko urumva mwabanje mwese mumucarenjinga, muzamuterura mumushyire kuri ubwo buriri, ariko ntiburumva bizasaba ko abantu bazaba bagihari baze kubikora. Ubwo uzifuza gute koko mu by'ukuri n'umurwayi byarangije kwangirika? nta nubwo ngewe naba nyibaye open ngo bakore iki, bamuvuze aganire na muganga. Nyine icyo twifuza ko bahindura nyine cyangwa bashyira muri bije bategura zose, bajya bashyiramo ibitanda biri hasi, byegeye hasi bifite amavisi, kwa kundi batuna bakabidemonta. Yes. Ikindi bashake customer care, uvuga neza, ubwira abantu bose neza. Customer care kwa muganga ashobora kuba hari, ariko usanga ari mu biro cyangwa ari n'ahubwo ahubwo sarahari, hari aho bahari customer care atarese ubundi guhera kuri centre de santé ntagakwiye kuba hari, nako se turabasabye ni kuri poste de santé. nubwo muvuga gutyo wenda kuba disability, centre de santé zitanga serivisi nziza, hari izibikora neza, zimwe na zimwe zibikora neza, nyinshi maze kugeraho ko atari nziza. ubwo nyine nabo bari kubyumva bahindure. ahubwo ubwo ndibaza nimba nkanjye wenda ntawe ufite ubwo disability, ngenda nkabona serivisi mbi, narangiza nkaharara cyangwa nkatana. ufite ubumuga bizaba bimeze ufite ubumuga bo bimeze bite? Ni ikibazo gikomeye nyine, atari ikibazo. duhindure rero kuri poste de santé, kuri centre de santé, ahantu hose no kuri mu byo bategura bahindure. Urumva nihabaho customer care uvuga neza, azakira abantu bose neza, amenye gufata ibibazo byiwe mu rugo, abisige mu rugo, aze ku kazi. Kuko hari abantu nyine bameze. Nanone twakifuje kuri abafite ubumuga bwo kutumva no kutavuga bajya bagana ku ivuriro, ugasanga arijyanye
ntawe afite umwakira umwakira mu by'ukuri centre de sante cyangwa ibitaro bitandukanye amahoteli n'ahandi hose hatangirwa serivisi twifuje yuko haba hari umuntu interpreta oya ntabwo twavuga umu interpreta cyangwa mu customer care umuntu uje utanga iyo serivisi basi aba afite notion ku rurimi rw'amarenga kuko ninsabwa umu interpreta ntabwo ndi bube ngifite ibanga ryanjye na muganga ariko nanone impamvu nari kuvuga ngo habe umu interpreta no kuvuga ngo uwo mu interpreta azamwereka ngo uragana voilà kuri reception urajya kuri reception ubwiherero buri hariya urakora ibinini nk'uko nyine baba bahari urumva bavuga ati uragana hariya ntabwo muganga afite inshingano zo kukuvura yego nyine nawe yagakwiye kuba azi sign language ariko mu by'ukuri hakaba hari undi umwereka ngo urakatira hano ari ukuntu usohoka kwa muganga uvuye kuvugana na muganga ariko utazi aho uri bwerekeza just ukaba utabona n'ubugire bumubaza urumva ugasaba yuko nyine umuntu aba ahari ajya amwereka ati urajya aha urajya kwenda ngewe ndavuga nshobora kubaza hariya bakora iki ugasanga uwo muganga abonye wenda nuko yambaye itaburiya ariko ntari bumenye ngo avuze gute cyangwa ugasanga nimba wa muntu ari kugendera mu kagare wa muntu aje kubaza wari kumusubiza areba mu kirere ntari kumwitaho nyine dukeneye serivisi cyangwa se iyindi option nziza tubabarire turi kuvuga ibintu byinshi nuko twagiye duhura nabyo cyangwa se tubibona bashyireho nka ekara irimo wa muntu usemura avuga serivisi zigiye gukurikiraho avuga bakoresha ijwi kugira ngo n'uwumva utabona yumve ikintu kigiye gukurikiraho hari n'usanga nawe hafite ubumuga bukomatanyije no kutabona atavuga kutumva kutavuga uwo wamuyobora ute kuko mukabyara mu by'ukuri barahari benshi barahari nyine sinzi ukuntu nabivuga ese ubwo nawe bamushakira umuntu reka none turaza kureba gake niba byumva bakumva nyine bafite iyo passion yo kubikurikiza gahoro ntabwo twumva ko ako kanya bitabikunda ariko nyine nibwo ndibaza ariko nko kwa muganga hari n'icyo Aliance avuze umuntu wo gufasha abafite ubumuga bwo kutumva no kutavuga sibyo warakenewe arabivuze numva arakenewe neza ahubwo numva buri centre de santé yagombye kuba hari usikuvuga kuri centre de santé kuri poste de santé kugera mu bitaro bikuru amahoteli ku mabanke hoteli turazizi cyane ahantu hari iminywere n'imirire ntabwo wabura kuganayo ahantu hari imirire n'iminywere ntabwo wabura kuganayo utari kuvuga mu isoko ikibazo ntabwo ari uko hoteli tuzikunda cyane cyangwa tuzijyamo ariko twe turi kurebera ahantu inyubako zihari kandi ziganwa n'abantu benshi we muntu ukoze hoteli cyangwa ugiye gushora imari muri ibyo menya ko uzaganwa n'abantu benshi batandukanye harimo abafite ubumuga harimo abatabufite kandi nimba warize bizinesi neza abantu bose ni inyungu kuri wowe usibye nabyo si tunabimwifurije ariko nawe ubwawe ushobora kubyuka hariya ukajya hariya ugakora bisi ugasanga ya hoteli yawe ntuyisubiremo nturi buyisubiremo buri wese aba umukandida nturi buyisubiremo niba washyizemo amasikariye gusa uzageraho ute ucitse amaguru uri mu igare ntuzagera muri ya hoteli yawe ntuzabasha gukontorora hoteli yawe neza nk'uko ubishaka ngo ugegere ahantu hose nk'uko wahageraga ugeze amaguru yawe bikorohe mbere kujya gukora nyine ikintu
jya utekereza nuko anafite disability sibyo muri kubise mu kigo yirenze cyane ejo yagukubita reka nawe yagukubita murakoze cyane utekereza ko yenda nawe byakubaho wow akirasha ushobora no kurwara ukagira ubumuga bwo kutumva no kutavuga birashoboka ntabwo igihe cyose babuvuka ntabwo n'amaso yapfa ayo wowe ntibanga ariko mbigirera ko batekerezeho ejo mu gitondo utazabyuka utakisesinga ku bikorwa byawe murakoze cyane ubu rero twari turi kuri sante cyane kuko iyo udafite ubuzima bwiza biba bigoye ariko n'amasoko mutubabarire mushyireho ahantu amarigore muyashyireho ibintu bipfundikira kugira ngo aze wa muntu ufite ubumuga bwo kutabona agende neza ikindi kuri banke yo mana yanjye ku mabanki ho wenda hariho ikoranabuhanga umuntu asigaye yirinda kugendayo cyane agakoresha telefone ariko hari aho biba ngombwa ko umuntu yajyayo nk'urugero kuri banki urabizi ko akenshi iyo ushaka kwaka inguzanyo ntabwo wabikora kuri telefone wabikora kuri telefoni bisaba ko iyo bigiye kuri banki noneho hari aho ugenda ugasanga amasikariye hahandi kuri gishenyi harehare mbese ahantu hose twakisesi umuntu ashobora kujya kwaka serivisi batworohereza muri gare hariya bakatira amatike ugasanga uri kuvugana n'umuntu utareba ugihereje amafaranga umuntu utareba kandi atari uko ufite ubumuga bwo kutabona ahubwo ni uko nyine ese shaka ni wowe utanga ikiganiro cyane twe ufite umuntu ubundi nawe ngwino muri kamera cyangwa utubaze nk'uko dutumiye nkamwongereraho ibindi ikiganiro niwe uri kugitanga nyine buriya biba byamugiye gukoze ku mutima cyane reka mubwire ntacyo se kuzagakata ntabwo nzakata zibeshye murakoze cyane turakomeje tugiye kubaza Marcel ni ibihe bintu wagenderaho ugiye ni ibihe bintu wagenderaho mu gihe ugiye nko gutegura bizinesi yawe mumaze no kubivuga ibintu nagenderaho ni uko ngomba kumenya ko nzaganwa n'abantu bari b'ingeri zitandukanye harimo n'abantu bafite ubumuga nabo nkabatekerezaho ni ukuvuga ngo ubu ngubu sinshobora gutegura bizinesi ngo nyitegure ntashyizemo iyo ngingo ngo mborohereze niba ari ubwiherero nateguye ndeka gutekereza ubwiherero bwabo bw'abafite ubumuga nimba ari iryo soko nubatse ndeka gutegura inzira nyine iborohereza apana ama esikariye iri accessible bagomba kunyuraho umuntu ufite akagare agomba kunyuraho ibyo bintu byo kuri njyewe ni urucaba gira icyo ugira inama rero icyo rero nagira inama n'abandi bantu bari gutegura amabizinesi erega abafite ubumuga nabo bagira amafaranga barahawe cyane abafite ubumuga nabo bajya kwitamo kuko nk'ubu ngubu Aliance mu kanya aranamo akantu mu kanya Aliance nawe aranamo akantu n'ubundi kandi urabona turi kuri hoteli uri kumva urumva rero abafite ubumuga bashobora gukora nk'ibyo abandi nabo batabufite bakora, bashobora guhahira abandi nabo batabufite bahahira, bashobora gukenera ibyo abandi batabufite nabo bakenera. Niyo mpamvu nabo bagomye gutekerezwaho rero mbere y'uko umuntu akora bizinesi nabo akabenseramo nk'abakiriya kandi abakiriya b'imena. Njye niko nabigenza abakiriya b'imena rero mubwiye my friend uzagira bizinesi udafite accessibility kuba ufite ubumuga. Mu by'ukuri tugiye kwita tuzahita duhana divorce yo ngahita bushwara. Urabizi ko nanjye ntabikora ibyo bintu ntubizi, urabizi ko imyumvire yanjye yarahindutse. Wasanga nawe wari uri muri ba bandi ntabwo nawe ndi muri ba bandi wenda cyane nuko bagira ikintu cyo kuba bagira naho ubumuga cyangwa babakomeretsa babishaka babakomeretsa babizi. Ariko nasanze burya iyo utize
hari ibintu byinshi udazi utamenya. Aho nahuriye nabo tukaganira nkabana na Aliance buri munsi Shyaka nawe urabizi kenshi turahorana. Ni ukuri ibyo ngibyo byatumye numva narize pe, cyatumye kandi numva narabaye strong kurushaho, numva naramenye ibintu ntari nzi. Ubu ntabwo nashobora gusanga umuntu ufite ubumuga hari umuntu uri umuhohotera cyangwa atarimo amworohereza hahandi bikwiye, aho bikwiye ngo ndeke guhita mbikora. Ibyo bihita bibishinga gusa. So rero ariya urumva ntabwo nabikora. Umunsi rero twagira umugisha rwose, twagira umugisha wo kwakira abantu bafite ibiganiro byiza, babyumva neza, kandi nibo dushaka muri sosiyete. Dukeneye abantu bumva, babasha kumva bagenzi babo, babasha kureba bagenzi babo bakagira icyo babigiraho, icyo babakuraho mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Twakomeje Aliance mu mashuri, urumva byagenda gute? Kwaksesinga ku ishuri birakunda, biracyari kure, bimeze gute? Icyo navuga nyine, usibye ibigo biteye imbere byabugenewe, genda simbona byabugenewe bifite byakira abafite ubumuga cyane, genda ngo muri Gatagara. Ibyo ntabwo nabivugaho cyane, nyine bo bakora akazi kabo nk'ibikwiye pe, kandi turanabashimira nk'abagiye bakurirayo nkanjye, turabashimira cyane. Nanone icyo twavuga ku bigo, yaba ari ibya leta yaba ari ibya prive, bagerageze bashyireho accessibility, bafite disability baborohereza, kuko ntabwo uzavuga ngo uzagira ikigo kizaburemo umu disability, ntibishoboka. Nyine ni ibintu ubona bidashoboka, kuko azagera niba azatsinda neza ikigo bakohereza umwana, azashaka kuza kukigaho kubera ko haturiye ntandi. Mu by'ukuri ashaka kuzaba ahaturiye nta n'ahandi ariho hafi yiwe, kandi afite n'ubushobozi bwo kwishyura. Ese mu by'ukuri niba uri umunyabizinesi, icyo kigo niba ari icya prive niba ari icya leta, amafaranga ntuzayasubizayo. Niba ushaka amafaranga kaza, niba ushaka ko u Rwanda rutera imbere, niba ushaka ko urubyiruko ndetse n'abana bakurira mu maboko meza, kureho imbogamizi ya accessibility. Accessibility nyine ku bintu byose, bazatera imbere, bateza imbere igihugu, nawe ubwawe bizagutera ishema, nuko niwo uzaba waramureze, waramuhaye fondasiyo, bizagutera ishema, bitera ishema igihugu ndetse n'abantu bose, ari ababyeyi be, nyine wumva utewe ishema nuko uriya muntu wamureze. Murakoze cyane. Abakurikiye rero Shyaka BTV show, twabashimirira bano bantu, mwamfasha gushimira bano bantu. Ni ukuri baduhaye ikiganiro cyiza gifite isomo, gifite ibyo uretse kwiha amashyi gifite, twabashimira kuko bafite byinshi batwunguye, bafite ubumenyi bifuza gusharinga abandi muri sosiyete, kugira ngo nabo bagire imyumvire myiza, bumve nyine ko abafite ubumuga nabo bagomba kwisanga muri monde barimo, bagomba, nimba uri gufungura bizinesi runaka, ku ishuri, ku isoko, ibitaro byose, utekereze ko n'umuntu ufite ubumuga azakubera umukiriya, umuntu ufite ubumuga azaksesinga muri serivisi zawe neza, ku buryo nyine naza akabona serivisi neza, bwa bumuga buzatabuvaho, ntabwo buzaba bugihari, kubera ko ntabwo habayeho kwa kumuheza. Erega mwibuke neza nanone ko kumuheza bimutera ikibazo muri we, ipfunwe, ibintu nk'ibyo. So rero nk'uko twabibasezeranyije, abakunzi ba Shyaka BTV show, nakagaruka tuzakomeza tubagerere ahantu henshi hatandukanye, tuvuge kuri byinshi bitandukanye. Icyo tugamije
ni uguhindura sosiyete yacu. Icyo tugamije ni ukwigisha dushimira ababashije kubigeraho, tunaha imbaraga, tunakubwira abantu bose nyine babigereho nk'aba bandi, habeho bagomba kwigira ibintu nk'ibyo. Ngaho rero namwe batumirwa banjye ndabakunda cyane, ngaho nimugire ubutumwa mugenera abantu muri rusange. Marcel uratubwira mu minota mikeya, na Aliance agire ubutumwa agenera abakunzi bacu muri rusange. Murakoze cyane, murakoze Shaka TV show. Ubwo na subscribe bayumvise, bakore subscribe, bakore like, bakore share, kuko ibi ni ibintu byiza cyane tuba tuvuze kandi bari ko icyo bimara gusa. Turavuze iti rero biri ubutumwa utanga ku bantu bagiye batandukanye, byinshi twabivuzemo, ariko icyo nasorezaho ni uko bamenye ko abantu bafite ubumuga ari abantu nk'abandi. Bamenye ko bakeneye urukundo, bamenye ko bakeneye koroherezwa aho biri ngombwa, bakeneye ko zampuhwe zitari ngombwa, zampuhwe zibatera ikibazo ahubwo zituma biheza bakitekereza nabi zidakenewe bazireke. Bamenye ko kubafata bakabakingirana cyangwa bakumva ko batewe ipfunwe no kubana nabo babireke, kubanena babireke, gutegura inyubako zidafite ikiborohereza babireke, gutegura bizinesi zitabatekerejeho babireke. Mbese ibintu byose bumve yuko bakwiye no gutekereza kuri wa muntu ufite intege nkeya aterwa wenda n'ubumuga afite, ariko bishoboka ko umworohereje ashobora kugira byinshi akora ndetse biruta n'abadafite ubumuga. Murakoze cyane Aliance. Yewe ntabwo ari byinshi navuga nyine kuko bagenzi banjye bavuze ko ngiye kuvuze byinshi. Ntabwo ari cyo usobanuye. Oya ntabwo ubuze kuvuza, wabimuvugiye iby'ingenzi wabivuze. Gusa nyine nibaduha umwanya, mu by'ukuri ngewe icyo nsaba abantu bose nibabaha umwanya, baduha umwanya abantu bafite disability, tubereke ibyo dushoboye, z'imbaraga zacu. Yavuze kuri accessibility, noneho nanjye kavuge uruhare rw'ibyo bashoboye. Baduhe umwanya, baduhe ikibuga, mbese baduhe ikibuga, tubereke ukuntu twikorera. Murakoze cyane rero bakunzi ba Shaka TV show, twabashimiye cyane. Ni akagaruka sawa.